Muraho neza bana nshuti zanjye, nitwa Cyubahiro Jean Bonheur, nkaba ngiye kubabwira umugani kandi mwiza. Bonjour mes amis, nous sommes à l'école Umucyo School. C'est la chaîne Umucyo School TV. Suivez-nous. Mwaramutse neza abana nshuti zanjye. Ni umwarimu, ni umurezi, ariko nkaba n'umubyeyi. Bana nshuti zanjye rero, nkunda kubabona kenshi mu mihanda mu gitondo mugiye ku ishuri, abenshi mugaruka mu bihe bya nimugoroba. Ariko ndifuza ko tuganira, hari kimwe nabonye icyo nifuza ko tujyaho inama kitari cyiza nababonyeho. Turi mu gihembwe cya gatatu gisoza umwaka w'amashuri. Iki ni cyo gihembwe cya nyuma, nicyo dukeneyemo umusaruro uhagije uzatuma tuva mu cyiciro kimwe tujya mu kindi. Ariko ikibazo gihari, muri kujya muva ku ishuri, mwagera mu rugo ntimwongere kwibuka ibijyanye n'ikayi, mukigira gukina umupira, mukigira kureba amafilime, mukajya gukina uduti n'indi mikino itandukanye, ariko nyamara ukibagirwa ko hari umukoro wacyuye uri mu ikayi, hari ibyo mwarimu yakwigishije biri mu ikayi wakagombye kuba uri gusubiramo. Bana nshuti zanjye, munyemerere icyo kintu tugikosore. Nitujya tugera mu rugo, tujye dufata akanya twongere dusubiremo amasomo yose twigiye ku ishuri uwo munsi. Niba hari imikoro baduhaye ku ishuri, nayo tuyikore kandi tuyikore neza. Hari abajya bagira abarimu aza kubafasha mu rugo, ugasanga niba umwana afite umwarimu uza kumufasha mu rugo, niba uwo mwarimu atabashije kuboneka, umwana akumva ntibimureba. Oya, birakureba, kuko uwo mwarimu aramutse adahari, umubyeyi ntabwo azabura kukubaza umusaruro w'ibyo wiga. Birakwiriye rero ko mufata akanya mugeze mu rugo mugasubiramo amasomo. Niba hari n'imirimo ababyeyi babakeneyeho mugeze mu rugo, ni byiza gufasha ababyeyi, kuko ababyeyi natwe dukeneye kubona imbaraga zanyu no mu rugo. Nimuyikore vuba, ariko mwibuke ko hari ibyo mugomba gusubiramo mu makayi. Ntabwo tubakeneyeho umusaruro cyane w'ibyo mu rugo, tubakeneyeho umusaruro cyane w'ibyo tuboherezamo ku ishuri, amasomo ya buri munsi, imikoro ya buri munsi, ibyo byose dubikeneyemo umusaruro. Turavunika dushaka amafaranga, turavunika dushaka ibyo kurya n'ibyo kwambara, ariko mwebwe icyo tubasaba ni kimwe, ni ukwiga kandi mushyizeho umwete kugira ngo ejo hazaza hanyu hazabe heza. Rero bana nshuti zanjye, murabizi ndabakunda, bari hirya no hino turakundana, munyemerere iyi nama tuyikurikize. Nitugera mu rugo dusubiremo amasomo, dufate akanya twige, ntitube baterera iyo ngo twumve ko bitatureba. Biratureba, nta wundi bireba. Ari amasomo ufite mu makayi, ziriya note ufite, nta wundi zireba, nta wundi uzabikwigira, ni wowe tuzabibaza. Ubwo rero munyemerere aka kantu tugakosore, kandi tuzarushaho kubaka ibintu bikomeye cyane by'ejo hazaza. Ndabakunda rero, mbifurije umugisha w'Imana kandi mbifurije amahirwe masa muri ibyo byose mugiye gukora, kandi nkaba nzi neza ko mugiye gushyiramo umwete. Imana ibahe umugisha, tuzongera tujye tuganira, ikiganiro cyacu nakagaruka. Bye. Kurikira ikiganiro cy'abana kuri televiziyo Yongwe TV.